Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye ikimenyetso cy'imiyoborere mibi yari yarahawe icyicaro mu gihugu cyacu. Iyi miyoborere ikaba yari yubakiye ku macakubiri, yubakiye ukubiba urwango mu Banyarwanda, yubakiye ku ivangura. Iyi miyoborere mibi yari yubakiye kandi kukutubaha amategeko. Banyakubahwa mugize Inteko Ishinga Amategeko, nyiricyubahiro Musenyeri wa Diyoseze ya Nyundo, banyakubahwa abayobozi b'uturere twa Rubavu na Rutsiro, banyakubahwa muhagarariye inzego z'umutekano, nyakubahwa Perezida wa Ibuka mu karere ka Rubavu na Rutsiro, nyakubahwa uhagarariye Avega, banyakubahwa muteraniye hano basasaridoti bihaye Imana, babyeyi, bavandimwe namwe nshuti. Mbere na mbere reka mbanze nihanganishe kandi nkomeze buri wese uri hano ufite umwana, ufite umuvandimwe, ufite umubyeyi uruhukiye muri uru rwibutso. Mu Rwanda turi mu minsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 28 Abatutsi bishwe urupfu rw'agashinyaguro bazira uko bavutse. Ariko kuri uyu munsi by'umwihariko turibuka ababyeyi n'abavandimwe baruhukiye kuri urwibutso rwa Nyundo rushyinguwemo imibiri myinshi y'Abatutsi bari batuye muri aka gace, ndetse no mu nkengero za hano ku Nyundo. Harimo abiciwe kuri katedrali ya Nyundo, abiciwe mu iseminari nto ya hano ku Nyundo, abiciwe kuri materineti ya Nyundo, abiciwe aho twitaga kuri ekonoma n'ahandi hatandukanye, ndetse n'abari mu mirenge y'akarere ka Rutsiro yari yegeranye n'aka gace. Turibuka abihaye Imana batagira ingano biciwe mu nzu y'Imana, inzu buri wese yafataga nk'ubuhungiro bwizewe, aho twese twaganaga dushaka amakiro ya roho, dushaka gukiza roho zacu. Benshi bakumva ko ari naho ubuzima bwabo buzarokokera. Ntabwo ariko byagenze, kuko ubuhamya imakiro yatubwiye, ibyo Claudine atubwiye biratwereka ko ubwo buhungiro ntabwo bahabubonye. Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye ikimenyetso cy'imiyoborere mibi yari yarahawe icyicaro mu gihugu cyacu. Iyi miyoborere ikaba yari yubakiye ku macakubiri, yubakiye ukubiba urwango mu Banyarwanda, yubakiye ku ivangura. Iyi miyoborere mibi yari yubakiye kandi kukutubaha amategeko, aho umuco wo kudahana wari warahawe intebe, uhungabanyije uburenganzira bw'umuntu akagororerwa aho kubihanirwa. Iyi ikaba ari nayo mpamvu Abatutsi bakomeje kwicwa buhoro buhoro kugeza aho bigera ku ndunduro muri 1994 muri Jenoside yakorewe Abatutsi.
banyakubahwa muteraniye hano babyeyi bavandimwe nshuti nubwo umugambi w'abicanyi wari uwo kumaraho abatutsi ntibyashobotse ntibabishoboye ya mana yirirwa handi igataha i Rwanda yakoresheje ingabo zari za FPR inkotanyi dushimira byimazeyo kandi tuzahora dushimira izagarika jenoside yakorerwaga abatutsi maze hubakwa igihugu kirangwa no kubaha ikiremwa muntu igihugu kigendera ku mategeko igihugu giharanira imibereho myiza y'abanyarwanda bose muri imyaka 28 ishize igihugu cyacu cyaharaniye gusubiza ikiremwa muntu agaciro gikwiye hubaka ubumwe bw'abanyarwanda hubaka icyizere cyo kubaho himakazwa imiyoborere myiza itanga icyizere cy'iterambere ibi kandi byajyanye no guhangana n'ingaruka zitagira ingano jenoside yakorewe abatutsi yari imaze gusiga haba ku bayirokotse ndetse no ku bukungu bw'igihugu bavandimwe mwacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi munyemerere mbashimire bashimire ubutwari mukomeje kugira bwo kwihanganira ibibazo byose mwanyuzemo mugatanga imbabazi mu buryo ubwenge bwa muntu budashobora kwiyumvisha ibi ni bishimangira ya gahunda y'umwe n'ubwiyunge igihugu cyacu cyimirije imbere mu rwego rwo kubaka umuryango nyarwanda ubereye igihugu cyacu aba mboneraho kubasaba gukomeza intambwe mwateye yo kudaheranwa n'agahinda ahubwo mugakomeza kwiyubaka mwiteza imbere ndetse munateza imbere igihugu cyacu rubyiruko ejo hazaza h'u Rwanda hari mu biganza byanyu uko ruzaba mu myaka iri imbere nimwe muzabigena ubu mufite u Rwanda rwavuye kure ariko rufite aho rugeze kandi hashimishije cyane u Rwanda n'abanyamahanga bifuza kubera bene igihugu kuko rwubakiye ku bumwe bw'abana barwo ntabwo bizaba bya bindi ngo so ukwanga kuraga icyamunaniye mwe muzaragwa u Rwanda ruzi muzaragwa u Rwanda ruzima kandi ruha agaciro ikiremwa muntu u Rwanda ruzira amacakubiri u Rwanda rwubakiye kuri leta igendera ku mategeko kandi ruharanira imibereho myiza ya buri wese u Rwanda ubu buri wese yifuza nimumenye ko ibi aho u Rwanda rugeze bitavuye ku busa hamenetse amaraso menshi kugira ngo u Rwanda rugere aho rugeze ubu nimwoye rero kuba wa wundi wambara ikirezi ngo ntamenye ko kera nimwigire ku butwari bwaranze urubyiruko rwahagaritse jenoside muharanire namwe gukomeza ikivi batangiye mwima amatwi abashaka bose kubatera igihe babashukisha ubuhenda abana kuko nta kindi bagamije uretse kubicira ejo hazaza baturage b'akarere ka Rubavu na Rutsiro baturage ba hano ku Nyundo nimureke duharanire tweze gukomeza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda twamagane ingengabitekerezo ya jenoside duhe uburere bukwiye abana bacu kugira ngo tuzabarage igihugu kibereye umunyarwanda
kambonereho kongera kubasaba nkomeje gutanga amakuru ku mibiri y'abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo nayo ibashe gushyingurwa mu cyubahiro. Abacitse ku icumu bagize ubutwari bukomeye bwo kubabarira, ariko baratubwira ngo nyuma y'ubwo butwari nyura izo mbabazi mwatweretse nibura imibiri y'abacu itaraboneka. Dutegereje iki twe twagize ubwo butwari? Ushobora kuba utarabigizemo uruhare, ariko nibura ufite amakuru, ngira ngo nibyo Claudine yatubwiraga. Ufite amakuru, tera iyo ntambwe nyabuna. Twoye kubona imibiri kubera ko imvura yaguye, twoye kubona imibiri kubera ko hakozwe umuganda, kandi nyamara hari abantu bafite amakuru y'aho iyo mibiri iherereye. Gukomeza guhisha ukuri ni ugutiza umurindi umwanzi utifuza ko igihugu cyacu gitera imbere, kuko ntitwatera imbere tudafite umugambi umwe. Uyu mubiri tugiye gushyingura mu cyubahiro nyuma y'imyaka 28 ni ikimenyetso simusiga ko bamwe muri twe tukiboshywe n'ingoyi y'ingengabitekerezo, kandi uretse kutuganisha ikuzimu nta kindi cyiza izatuzanira. Abanyakubahwa muteraniye hano, babyeyi, inshuti, bavandimwe, ndasoza nongera kwihanganisha imiryango y'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, ku buryo bw'umwihariko umuryango w'uyu tugiye gushyingura mu cyubahiro muri uru rwibutso. Navuga ni mukomere, dukomere, twibuke, twiyubaka. Murakoze. Hari ibibazo byinshi byagiye bigaragazwa, ari uhagarariye Ibuka, ari na Musenyeri. Ndagira ngo ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bufatanyije n'inzego zindi zibishinzwe ibyo bibazo babyiteho. Batubwiye gukomeza gufata abacitse ku icumu, kubakira amazu, babonera aho baba. Musenyeri atubwiye ibikibura muri urwibutso, kandi koko ni urwibutso rufite amateka ntekereza ko yihariye. Ngira ngo ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu, ubuyobozi bw'igihugu cyacu, cyane cyane mu nzego zitandukanye, dusabe ko ibibazo byitabwaho by'umwihariko.